Nongeye kubasuza mwese dukomeje kubana kuri mikoro ya Celebrities Xmas Party ni igitaramo kigomba kuba ku tariki 25 z'ukwezi kwa 12 kikabera muri ka Kigali abantu bose bazwi mu Rwanda abaza babaha uyu mupapa turi kumwe yitwa Cleophas Barore yongiye mu ndirimbo gakondo nko munanga nakundaga umuhanzi Sebatunzi najya mu bahanzi bubu biri bu gutangaza nkunda Medi mu bakinnyi ba filime ndura muhungu bita Garasiane se buri koko ariko nabandi ntavuza amazina j'apprécie buri yo yunvise yandirimbo ngo uyu muntu umusinzi ariko nuwacu ni ya Danivu ni Danivu ndabana ariko uyu muntu ibi bintu yabitekereje iki gitaramo ijambo nababwira nuko ni byiza guhura bakaganira se burya ni wowe nangerajyaga nifuza kukubona nibwira ko umwanya nk'uyu wo guhura encore bagahura ku munsi mukuru nk'uyu n'iby'igiciro abanyamuziki abahanzi abanyapolitike n'abanyamadini nibwira ko buri wese afite icyo yakwigira ku wundi